Haleluya, haleluya! Yesu ashimwe. Turongera kubiyegereza kuri channel yanyu mukunda, Ijwi ry'Icyizere, tubazaniye ijambo ry'Imana, ijambo ry'ubwenge, ijambo ry'ihumure. Uyu munsi rero turaza kwibanda mu gitabo cya Yesaya ya 45, uhereye ku murongo wa mbere. Ndashaka ko tuganira ku bintu birindwi Imana ikorera uwo yatoranije. Icya mbere y'Imana igiye gukorana nawe, iguha assurance cyangwa se umutaka kugira ngo ukore ufite umutekano. Ariko ingingo ya mbere iravuga ngo: "Nzakuneshereza amahanga ari imbere yawe." Urugamba uzarwana ntabwo ari urwawe, nta n'ubwo uzarwana n'abafite umubiri n'amaraso. Imana niyo izarwana n'amahanga kuri imbere, kuko hari imbogamizi nyinshi ushobora guhura nazo igihe Imana ishaka kukujyana aho yakugeneye kuba. Kuko kino ni igihe Abisirayeli bari mu bunyage, ariko Imana ishaka kubasubiza mu gihugu cyabo. Nawe hari aho Imana ishaka kugutwara, ariko ntabwo ari wowe uzarwana, niyo izakurwanira. Ikintu cya mbere, iravuze ngo izakujya imbere ikuneshereza amahanga. Icya kabiri Imana ikora, ingingo ya kabiri, iravuze ngo: "Nzakenyereza abami." Kuko abami muri icyo gihe nibo babaga bafite imfunguzo z'imidugudu, kandi iyo ushaka kujya kuva aho hantu ufungiranye cyangwa ubohewe cyangwa mu bihe bibi, nta wundi muntu waguha uburenganzira, ni umutware utwara uwo mudugudu. Muvandimwe, inshuti yanjye, Imana iguha isezerano rivuga ngo izakenyuruza abami, ibi bakureho imfunguzo ziri ku mikandara yabo kugira ngo ukingurirwe iyo gereza wari urimo y'ibibazo, y'intambara, y'indwara, y'abadayimoni. Ugiye kuyisohokamo kuko Imana yemeye gukenyuruza umwami w'abadayimoni wakugendagaho, imbaraga mbi zose zari zikuboshye, kugira ngo usubire ujye ahawe hatekanye. Ingingo ya gatatu iravuga ngo: "Nzaringaniza ahataringaniye." Hari ibintu bitaringaniye mu buzima bwawe, hari ibintu bihingaraye bimeze nk'imisozi. Ushobora kuba ari ubukene, ushobora kuba ari amashuri atararangiye wize ugacikiriza, ushobora kuba wenda ari inzu wagombaga kuba waratangiye kubaka ngo uyuzuze, yagera hagati bikanga. Ariko nagira ngo nkubwire ngo Imana igiye kuringaniza ahataringaniye, igiye gusubiza ibintu mu buryo. Ibyo bintu byose byari bikubereye umuzigo cyangwa umusozi ukwahagiza, Imana igiye kuharinganiza. Imana igiye kuguha ubushobozi ku buryo ubishyira mu buryo, ku buryo byose bizagenda neza, kuko Imana iri kumwe nawe. Inshuti yanjye rero, ndagira ngo nkusubizemo intege, ndagira ngo nkuhe ijambo ry'ubwenge, nkubwire ngo niwemera kujya mu mutaka w'Imana, Imana nayo izaguha ibi bintu uko ari bitatu. Mu gice cya kabiri tuzareba ibindi bintu bigera kuri bine cyangwa izindi ngingo zigera kuri enye. Imana iguhe umugisha, muhumurike, mukomere. Murakoze cyane. When I thought I was fading, you made me glow. From the valley to victory, from dust to grace. Now my heart.